Ibi byo noneho nubyumva uragira ngo Salimu nasaze. Gusa ntabwo nigeze nsara kuko ngiye kuvuga ibintu by'ukuri. Ni amakuru maze gusoma none ahangaha ku kinyamakuru gikorera ahangaha Kigali mu Rwanda igihe.com. Gusa nakomeje no gukora ubushakashatsi ngera no ku kinyamakuru Al Jazeera nacyo ndongera ndagisoma. Nsanga niko inkuru iri kuvuga. Ni inkuru igira iti umupolisi ukorera mu mujyi wa Kinshasa muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yakubise amavi hasi arapfukama asaba abaturage ko bareka kwigaragambya. Ikaze kuri Salimu TV One turebere hamwe ukuntu uyu mupolisi wo muri Kinshasa yapfukamye asaba imbabazi abaturage ngo bareke kwigaragambya. Umunyamakuru ni Salimu. Nakubwiye ko intego yanjye ari ukubwira ibyo amatwi yawe atigeze yumva handi kandi nanone ukabyumva mu ijwi ryiza cyane rituje. Ni mukanya hari kuwa gatanu mu masaha agana saa munani ni ku isaha yo muri Congo, ubwo abaturage bajyaga kwigaragambya bitewe n'uko umuhinde ngo yakubise umwenegihugu. Uwo muzungu w'umuhinde yakubise umwenegihugu amuziza ko uwo mwenegihugu yamwibiye iduka, yari yamwibiye ibintu acuruza mu iryo duka ngo aramukubita ariko aramunoza koko. Maze rero abaturage babimenye barahurura bajya kwigaragambya, batera amabuye iduka ry'umuzungu ndetse bashaka no gukubita uwo muhinde. Polisi ya Kinshasa ibimenye yaratabaye ije guhoshya izo mvururu. Bahageze ariko abaturage bakomeza kukameza bakomeza kurwanya uwo muhinde bamutera amabuye. Nuko umwe mu bapolisi baje guhoshya intambara witwa Bienvenu Kagambira abonye ko abaturage bakomeje kwigaragambya apfukama muri kaburimbo akubita amavi hasi azamura amaboko hejuru. Abwira abaturage ati mutubabarire rwose mureke kwigaragambya. Ikinyamakuru gikorera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyakomeje cyandika kivuga ko polisi yagerageje guhoshya iyo myigaragambyo ndetse ifata bamwe ibata muri yombi, ndetse ivuga ko n'uwo muhinde wakubise umwenegihugu nawe yamaze gutabwa muri yombi. Ikinyamakuru gikomeza kigira kiti polisi yadutangarije yuko igiye kuzahana uwitwa Kagambira Bienvenu wapfukamiye abaturage yanga gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko ahubwo we akabasaba imbabazi. Ati ntabwo ibi ngibi polisi yabirebera kaba ari agasuzuguro gakomeye cyane, niyo mpamvu tugomba kumuhana uko byagenda kose.